Rayon Sport isaro ry'Inyanza ndigibajya n'ibintu bwanje no gutsinda nitwa gikundiro cyandabere mu bafatwa mu Rwanda niba mugiye ngo ndabaje mu ndofa nabanje n'abanyamakuru bana Nyanzimena mu Rwanda nta makuri ni kirezi Cyakirisi tumwami na Muhammedi Genda ugesera wari ikipe nk'izindi umurengura kwicutatiri gihanga utumiza Rayon Sport none dorurasinzwe kumugaragaro wabaye wariya ngiye tugura ona nawe mereraga iki wabaye wariya ngiye dutsinda isi Kigali warebaga he wabaye wariya ngiye genda ugesera abone abakunzi ba Rayon Sport ku munsi w'ejo ubwo bari mu karere ka Bugesera izo nizo ndirimbo baririmbiraga ekipe ya Bugesera FC n'abakunzi bayo bayibaza ati ubundi wemereraga iki gukina na Rayon Sport ati wari uyobewe ko gukina na Rayon Sport bigomba ubuhanga ngayo nguko iyi rero yacu TV amakuru ya Rayon Sport tubabagezaho buri munsi buri gitondo tuba tugomba kubageza amakuru ya Rayon Sport tubamenyeshwa muri Rayon Sport bwakeye yaba mu bakunzi bayo mu bakinnyi bayo ndetse n'ahandi hirya no hino muri Rayon Sport uko biba byifashe turakomeza kugenda tugaruka ku mukino wahuje Rayon Sport na Bugesera FC mu mujyi wa Bugesera byari ibicika yari match y'ishyiraniro yari match ikomeye cyane ku mpande zombi amakipe yombi yari yakaniye ariko Rayon Sport niyo yari ifite intego ikomeye cyane nkuko umuyobozi wa Rayon Sport aherutse kubitangariza abakunzi ba Rayon Sport bitabiriye inama bati intego nayindi ni ugutwara igikombe cy'amahoro ku ikipe ya Rayon Sport rero yari yaje yakaniye cyane bigaragara ko niyo nkuko twari twabivuze no kuri yacu TV bari baturukanye mu rugo abafana bose abana abakecuru abasaza abasore abo bose kuri stade ya Bugesera bari buzuye ekipe ya Rayon Sport itegereje umukino abakunzi ba Rayon Sport mu mihanda byaracikaga morale ku bakunzi ba Rayon Sport abenshi bati n'ubundi Bugesera FC mbere yuko tukina nayo we twabanje kuyibutsa yuko nta mwana usya ahubwo avoma kandi twakaburimbo cangiranye bitu gikondo kwabwi imace turishimye cyane kare kuri Musanze baravuga ngo Musanze ni igikenyeri ariko dutsinze hese Kigali mu rugo tugebwe turirusha gahunda twabyutse no gutsinda tugatwara igikombe cy'amahoro kankubwire nge nitwa Nyamasheke ni nge muntu uturuka kure mu gihugu mu bafana ubu ni ubutumwa nago mvuga byinshi ubu ni ubutumwa mpaye Bugesera mu gikombe cy'amahoro nukuvuga ngo nyarashaka igikombe cy'amahoro kandi ni nagitwara nitwa igikombe cy'amahoro bivugiye kuri mikoro ni natwa igikombe cy'amahoro ngo so ku mwaka uta Nagore sport ya dwa to.
cy'amahoro ibindi wapi taro njye nitwa rucagu n'abafana bandi bakipe barabizi n'ukuvuga ngo ubutumwa njye bandi bakipe bazi neza yuko tumaze banda iminsi mike ya turi mu biye bibi ariko twagarutse buri mukinyi wa resport twari yuburiye kuri bugesera rari ya murebe iriya bugesera murebe kuri ya iryanje ngayo nguko nkuko mubyumva abakunzi ba Rayon Sports bari bakaniye ku mpande zose bati byanze bikunze tugomba gutsinda Bugesera tugahura n'ikipe ya APRFC muri kimwe cya kabiri aho abakunzi ba Rayon Sports nakabuza ngo biteguye kugera kuri finali kandi bakayegukana bati tuzakubita APRFC izarokoka hagati ya AS Kigali na Polisi iyo ngiyo nayo ibizayibaho ntizatubaze dore twatangiye gutanga message mbere niba zitarageraho message nibategereze batari kugwa nabo message zabo ziri mu nzira batariko ti APRFC ni wowe utahiwe ku munsi w'ejo akimara gutsinda ikipe ya Bugesera FC abakunzi ba Rayon Sport batangiye baririmba bati amazi arashyushye yo gupfura igikona abo ni abakunzi ba Rayon Sport ubwo ku munsi w'ejo bari bamaze gutsinda ikipe ya Bugesera FC ariko kandi abakinnyi nabo bari bakaniye nubwo hari habyutse havugwa byinshi mu bakinnyi ba Rayon Sport ku munsi w'ejo abakinnyi ba Rayon Sport bari bakaniye ku buryo budasanzwe nkuko byakomeje kugenda bigarukwaho umuzamu Kwizera Olivier abatoza ba Rayon Sport bari bafata icyemezo ko batari buze kumukinisha ariko abakinnyi bagenzi be ngo baragiye barapfukama bati mutubabarire turashaka kubona Kwizera Olivier agaruka mu izamu rya Rayon Sport maze abatoza ba Rayon Sport bumva abakinnyi babo baca inkoni zamba bagarura Kwizera Olivier ku munsi w'ejo wongeye kwiyerekana ko abyibuze ashobora kuba ari umuzamu wa mbere mwiza muri aka karere cyangwa se akaba ari no mu bazamu ba mbere beza muri Afurika Kwizera Olivier ku munsi w'ejo yakoze byinshi yakoze save atabara ikipe ya Rayon Sport ariko kandi umutoza Emmanuel Pacquiao yari yazanye ikipe ya mbere mu kibuga ikipe benshi bavuga ko APRFC itazayiva mu nzara nayo nguko mu izamu nk'ibisanzwe hari mu Kwizera Olivier wari wagarutse muri iri zamu nyuma y'uko hari havuzwe byinshi kuri kabiri Nizimana Karim Mackenzie kuri gatatu Iranzi Jean-Claude mu mutima wa defense Dice Samuel na Nigena Crema mu kibuga hagati uwitwa Master na Nishimwe Blaise uruhande rumwe rwacagaho Muhire Kevin urindi ruhande rucaho Onana bashora imbere Musa Esenu nari uri ku icyenda ku icumi hari Kwizera Piero n'ikipe ya Rayon Sport yatangiye yotse igitutu ekipe ya Bugesera FC iyibuze ubuhumekero irayataka biratinda bidatinze uwitwa Musa Esenu ntabwo yigeze azuyaza kuri pass nziza cyane yarahawe na Onana maze Musa Esenu arangiriza mu izamu igitego cya mbere cya Rayon Sport kiba kiranyoye ariko mbere ko Musa Esenu atsinda iki gitego uwitwa Muhire Kevin yari yahushije igitego kidahushwa Muhire Kevin akomeza kugenda yataka cyane nawe ari mu buryo budasanzwe ariko ikipe ya Bugesera FC irakomeza ibibamba ariko ntabwo byaje gutinda Nizimana Karim Mackenzie uyu nguyu yaje gufata umupira atera monte maze umudefanseri wa Bugesera yabirwa imubayeho Nizimana Karim Mackenzie ahindura umupira mu rubuga rw'amahina uwitwa Onana ntakuzuyaza utayiza mudasanzwe yaje gutatsinda igitego cya kabiri k'ikipe ya Rayon Sport abafana ba Rayon Sport bagiye ibicu hirya no hino batangira kuririmba bati amazi arashyushye yo gupfura igikona abo n'abakunzi ba Rayon Sport bari bitabiriye umukino bari bishimye cyane bari bafite icyizere umva ko intego nta yindi kuri bo ari ugutsinda Bugesera FC kandi babigezeho bayitsinda biruboroheye nubwo Nigena Clement yaje guhura nubwo Ndizeye Samuel yaje kugira gutya akina neza ariko uwitwa Nigena Clement nawe mugenzi we bari bari gukina neza muri axe uyu nguyu yaje kugira gutya ahura n'ikibazo bituma asohoka mu kibuga hinjira Hussein Eto abakunzi ba Rayon Sport imitima irongeje ahagarara bati yego kuko ntibishoboka ko Bugesera yadutsinda ibitego bine kugira ngo ikomeze bati ariko ntidushaka ko ikipe ya Bugesera itwanduriza izamu ekipe ya Bugesera nayo yaratatse irataka ariko ibi by'ubusa ekipe ya Rayon Sport irakomeza irayirusha izamu rya Rayon Sport irakomeza rirarindwa izamu rya ririnzwe na Kwizera Olivier ntabwo ryigeze ryandura awasana jihadi bafana bakunzi mwibuka ya mateka nyabugogo nyanza byari ibirori abakunzi ba Rayon Sport bakomeje kugenda bishimira ikipe yabo ndetse abenshi muri bo batangira kugenda batera hejuru bati umwana Nigena Clement bati ntazaducike ngo ajye mu gikona
batiwa ibyiza nigera Clément yazongerwa amasezerano akaguma mu ikipe ya Lyon Sport ekipe uruno umweru bati dore ko umwana amaze kumenyera ikipe ya Lyon Sport n'umwana amaze kumenyerana neza na Ndizeye Samuel abakunzi ba Lyon Sport bakomeza kugenda basabira umwana amasezerano bati apere usayizamuha yose bati natwe twayamuha ariko uyu mwana akaguma mu ikipe ya Lyon Sport Se wenyine ari kuza gusoza amasezerano mu ikipe ya Lyon Sport kuko na Nizigimana Karim Mackenzie uyu nguyu ukomeje kugenda agaragaza ko ari we nimero kabiri ya mbere hano mu Rwanda uyu nawe ubwo uyu mwaka uzaburangiye uyu mukinnyi yaza basoza amasezerano ariko abakunzi ba Lyon Sport bakomeje kugenda basaba ko abakinnyi bakomeza kugenda bongererwa amasezerano ariko ubuyobozi bwa Lyon Sport bwavuze ko bugomba kongera abadefenseri batatu amasezerano abenshi bakeka ko ari uyu Nigena Clément Nizigimana Karim Mackenzie ndetse na Iranzi Jean Claude na ukomeje kubinyenyeri mu ikipe ya Lyon Sport abakunzi ba Lyon Sport ubwo babwirwaga ko abadefenseri batatu bazongererwa amasezerano ntabandi bahise bajya mu mitwe bahise batekereza abo ngabo ariko bati muhere kuri Nigena Clément biri kuvuga ko ashobora kwerekera mu gikona kuko uyu mwana turamukeneye cyane ubwo tuzaba turi mu mikino nyafurika uyu mwana tuzaba tumukeneye abona abakunzi ba Lyon Sport yumvisha ko byanze bikunze nta kabuza imikino nyafurika bagomba kuyijyamo Urawa budugomeze rawurutiri ari Yewe rukarwa mayeri yerekane mu kibuga Cedric Moses laronzaro laharorari Muri ikipe ya Lyon Sport hari kuvugwa mu byinshi mbere yuko shampiyona mwaka utahitangira ekipe ya Lyon Sport gikomba kujya ku isoko kandi kwitwara neza uwitwa Ruvumbo Hertier Nzinga umukongomani ukina mu kibuga hagati mediateur uyu nguye benshi bakomeje kugenda avuga ko uyu nguye bishaka kuba byararangiye ikipe ya Lyon Sport umwaka utadushobora kongera kumubonana n'ishimwe Brez ndetse n'abandi Lyon Sport zaba aragisinyisha abenshi mu bakunzi ba Lyon Sport bati tube dufite Ruvumbo hagati tukagirana ishimwe Brez tukagira Nigena Clément tukagira Muhire Kevin tukagira Willy Esombe Onana ati nta kabuza nta kipe yaduhagarara imbere hano mu Rwanda atahubwa ibyinshi twajya tujya gukina twibaza ngo ese ikipe irarya bingahe abona abakunzi ba Lyon Sport bakomezaga kugenda bishimira inkuru ubwo bumvuga ko score uruganda rwa score ukomeje kubijyamo kugira ngo umukinnyi Ruvumbo Hertier Nzinga abe yagaruka mu ikipe ya Lyon Sport siwe gusa ariko haravugwa benshi mu ikipe ya Lyon Sport haravugwa rutahizamu ukinira ikipe ya Vipers uyu nguyu ni rutahizamu wa Centrafrica Yonakomeje kugenda avugwa mu ikipe ya Lyon Sport. Abakunzi ba Lyon Sport bati koko Musa Essien ni rutahizamu mwiza cyane atari akeneye backup atakeneye undi rutahizamu uzaza kumufasha. Abakunzi ba Lyon Sport bati uwo rutahizamu aramutse abonetse akaza gufasha Musa Essien ati byaba ari byiza cyane. Bati koko Dinjeke yego ntago ari umukinnyi mubi bati ariko Dinjeke araramuka ntago Dinjeke wamwizera. Bati Dinjeke ntiwamushyira amasimbuye ngo uzizere ko ari kinini ari bukore. Bati wenda rimwe na rimwe yabanjemo agerageza gukina neza ariko bagendeye ku mukino w'ejo ubwo Dinjeke yasimburaga abakunzi ba Lyon Sport bakomeje kugenda bagaruka ko Dinjeke ni umukinnyi mwiza si abanje mu kibuga bati kandi abanje mu kibuga yegashobora kugukorera byiza bati ariko ntago wabyizera ijana ku ijana bati niyo mpamvu dukeneye rutahizamu udashidikanywaho uzaza guhagarana na Musa Essien hari imbere bati kandi uwo mugande bati biba byiza twamubona bati kuko twagiye twumva yitwara neza muri Vipers abona abakunzi ba Lyon Sport bakomeje kugenda bishimira ubuyobozi bwabo bati Jean Fidèle Uwayezu komeza usonga imbere abakunzi ba Lyon Sport ku munsi w'ejo stade ya Bugesera bari bayuzuye bishimye cyane bakomera amashyi abakinnyi babo nta zindi ndirimbo baririmbaga bata amazi arashyushye yo gupfura igikona abona abakunzi ba Lyon Sport bakomezaga bizera ko byanze bikunze muri kimwe cya kabiri bagomba gusezera ikipe ya APRFC ni umukino uzaba hagati ya tariki 11 na 12 abakunzi ba Lyon Sport bari bari mu bicu bakaburimbo cangiranye gutuma igikondo twabwiye imace turishimye cyane kare kuri Musanze baravuga ngo Musanze ni igikenyeri reka tubibutse ko iyi ni Reyo Yacu TV amakuru ya Lyon Sport kuri Reyo Yacu TV nakagaruka wowe utarakora subscribe urebe ukande sukore subscribe urebe jwana arakazogera ukandeho maze ko dushyize ikiganiro ujye kibona mu bambere iyi niyo yacu TV ngende Modric bara nene twagikombe cy'amoro bivugiye kuri mikoro nene twagikombe